ati turashimira cyane umuntu witwa Deco yatuboneye umutoza mwiza uje cyangwa wuzuyemo ibitekerezo by'insinzi kurenza ibindi bintu byose. Freak ati turamushimira kandi ko yaje akaza agasigasira umuco wacu tushimishijwe n'umusaruro Ramazi yari gutanga. Ati twageze muri ekipe cyangwa se mu myaka itatu ishize Barcelona yari ahantu hagoye habi kibazo cy'ubukungu gikomeye cyane ku buryo kubibamo no kubitwara byari biremereye cyane atari kubu duhagaze neza bya mu kibazo cy'ubukungu duhagaze neza mu mibereho tunahagaze neza mu buryo buri sportif cyangwa se mu buryo ekipe yacu twifuza kwigomba kubimeze. Uyu ni umugabo witwa Juan Laporte president wa FC Barcelona yatangaje ko yishimye cyane ko aho bari uyu munsi haba n'ikibazo cy'ubukungu ubona ko ntibirakemuka ijana ku ijana kuko mu minsi ishize uyu Deco n'ubundi nibwo byagarutsweho cyane ko gutandukana na ekipe ya Barcelona bibayeho byabishingiye ku bibazo by'ubukungu arimo kugenda ahura nabyo kuko niwe muntu uba mu kugica navuga ngo kikenera gushora amafaranga menshi haba kwinjiza umutoza mwiza yamushimiye so kumwinjiza ku busa hari negotiations zigendana n'ibyo azahembwa bagomba kugira nabo ba Dani Olmo na ba Neko buriya mu byanze ibi byose ubuzima bwewe bugomba kubaho arebera ikipe ibyiza ariko binafite nabo bihuriye n'uburyo faranga bugomba gusohoka bujya muri ibyo bitekerezo bye kugira ngo ujye mu bikorwa. Gusa so far so good kwa Barcelona urebye raporuta wabashije kwinjira muri ino nzu atandukana n'umukinnyi na Messi kubera umukinnyi nka Messi kubera ibibazo by'ubukungu utandukana n'abakinnyi nka ba Busquets utandukana n'abakinnyi tuzi icyo bafashije ikipe FC Barcelona mu myaka itambutse ntubashe kubana nabo kubera ibibazo by'ubukungu ntubashe kwigura umukinnyi mwiza wabasha kuza kubasimbura kubera ibibazo by'ubukungu. Uyu munsi Xavi arahabaye abasha kohereza La Liga muri ibyo bihe bigoye ku mugabane w'Uburayi basa nkaho bibagiranye Barcelona muri ni ikipe yatangiraga mwaka y'imikino ifa Champions League yatangira tukavuga ngo Grand Favre mu bandi mu yandi ma ekipe basangira uwo mwanya Real Madrid n'andi ma ekipe ariko muri Spain twa tuzi ko Real Madrid Barcelona ari ama ekipe agomba kuza kuba aho hafi kukirwanira rimwe na rimwe bikanakunda kikajyayo. Barcelona igenda isa nkaho iva kuri iyo karita yo kurwanira ibyo bikombe kubera ibibazo by'ubukungu ariko noneho nibinagenda n'icyo cyose cy'ubukungu gusa akazamo no kuba n'ubukungu bwabonetse bugashorwa ahantu hatarahanyaho kubakinnyi bamwe benshi bagiye ba bayihenze ariko mu byukuri ari umusaruro cyangwa se input yabo mu byo Barcelona yakabaye igeraho ugasanga ntayo niko kuzana uyu mu Hollande wahabaye Kuman agira abakinnyi bamwe nabo nk'Introduiza Zavaraza bamwe arabakoresha bagira icyo banagera no twa La Liga umugabo warugiye kuzana uyu mugabo Flick n'ubundi winjiyemo bisa nkaho yaramaze gusa nkaho abona neza icyo cya Barcelona ko turi gako Barcelona ishaka umuzasimbura Xavi. Uyu mugabo nawe yavugiye ati ntabwo dukeneye umutozo uzinjana kuri shirist y'abakinnyi azagura umutozo uzaza kumva ko aje gutoza nyine ikipe ikomeye agomba no kugira abakinnyi benshi bamushyigikira kandi akaza afite urutonde rw'intwaro yumva zishobora kuba zamushyigikira ibyo ngibyo raporuta yari yabanze kutangaza ko ntibirakunda bari bataritegura kugira ngo bagere kuri urwo rwego mu kumuhitamo Hans yari amahitamo ataravuzwe cyane kuko n'umugabo watekerejwe ikipe FC Barcelona isa nka yiti muhanakazi Hans Flick mbere ye hari harandi mazina yavugwaga menshi arimo na Jurgen Klopp menshi yaravuzwe amazina yo biza kurangira Hans Flick kuko icyo gihe byasaga nkaho no gutekereza ngo na Bayern iramutse yongiye kumugarura yabigaruye umutoza mwiza yaravuzwe FC Barcelona ikintu cyambere ntekereza ko Juan Laporta yashimye Deco amahitamo ajyana n'ibyo ikipe ikeneye hari igihe uvuga uti kuko ntifite reka nshaka unkeneye ukavuga uti wenda simfite ikibazo cy'ubukungu simfite ubukungu buhagije simfite uko ndi bubeho nkuko reyari baho cyangwa se uko Man City iri bubeho cyangwa se uko Paris Saint-Germain bube cyangwa Bayern Dominique reka mfe gushaka njye muri Real Sociedad nzanwa Sociedad wumva ko kuba muri Barcelona ari igitangaza cyangwa ari ibyiza kuba ariwe ikintu mbona Barcelona uyu mwaka nanashimira uwo Deco yashimye ngashimira na president wa Barcelona Juan Laporta bazanye umugabo ufite karakter umugabo ukwiye FC Barcelona
impamvu mivugira ni iyi ikipe nkizi ngiza kensho ziri mu kibibazo bya crise by'ubukene zifata uwo zibona twarabibonye ku ma ekipe menshi yagiye arwana n'icyo nibyo bihe bya crise bagapfa gufata umutoza babona utatwara byinshi wemera kuba mu buzima bashaka ariko ntekereza ko kuzana Hans Flick numwe mu bagabo bafite amahame abagabo bari batwaye Champions League muri 2020 muri COVID umwe mu batoza bari batwaye Bundesliga umwe mu batoza bari bari kumwe n'ikipe y'igihugu y'Ubudage kuva 2006 ari kumwe na Joachim Löw numwe mu bagabo bumva neza kuba muri FC Barcelona icyari cyo ndetse ufite nibyo bigwi bunganiye kontra ya Hans Flick muri FC Barcelona izajya muhemba hagati ya miliyoni 911 buri mwaka n'amafaranga menshi n'umutoza n'umutoza uri muri muri calibre za mayikipe kuko abatoza bahembwa miliyoni 10 n'abatoza benshi ubona abatoza mayikipe babasaba no gutwara n'ibikombe cyangwa se amakipe akomeye umugabo yemerewe na FC Barcelona ko mu gihe yatwara Champions League bamuha bonus ya miliyoni 1 y'amayero yatwara La Liga agahabwa agahabwa 175,000 by'amayero kuri bonus ku buryo mu mwaka wose muri rusange Sareri yubundi hagaze hagati ya miliyoni 9 na miliyoni 10 cyane niwe mushahara so ngewe ko Barcelona no gutekereza ku mutoza yazabye umutoza uri competitive ikikwereka ko Barcelona azanye umutoza mwiza akiyagera nta panic buy nta kupanika mu bijyanye n'itangazamakuru ngo ajye gusubiza ibintu byinshi nzarwana na Real nzagira wabonye ko yaje nk'umugabo utuje uzi ibibazo aje mu muri Barcelona uzi nuko ari bubane nabyo akanabikemura uyu munsi turavuga ko ari kuri journée ya 4 atsinze match enye zikurikiranya kandi ubona ko azitsinze mu buryo yateguye kandi ubona ko Barcelona ihari uyu mwaka izanagaragara ko izabikompeta icyo ngicyo nicyo kinini gikomeye twagombaga kuganiraho kuri no mugoroba nahaye wiri squad ya Barcelona ego kugira ngo turebe ese Barcelona ni iki cyahindutse ni iki umutoza yahinduye ese hahindutse abakinnyi nibo badasanzwe ukurikije umwaka ushize ahubwo hahindutse character na mentality yahinduye imitekerereze first of all ya Barcelona kuyibwira ati muri FC Barcelona ikenye ariko muri FC Barcelona ku kibuga ntago mu kibuga hajyamo amafaranga wenda haracyari kare haracyari kare ariko ubona muri mikino ine muri mikino ine iherutse anda Hans Flick icyo yagomba icyo yaritezwe kuri FC Barcelona mu mikino hari ibimenyetso turimo turabona cyane igisubizo kikaba yego kuko crise zose zanateye ikipe FC Barcelona ibibazo uyu munsi wa none irimo yes hari ubuyobozi bubi yego ariko nanone crise ya mbere yahereye kukutagira kukudafashwa na Ramazia ariko nizo rezulta nyine kukudafashwa na Ramazia kuzamura abakinnyi imbura gihe kunanirwa bakirukanyira ku isoko bagakora za panic buys wavugaga byagiye bituma ekipe FC Barcelona yisanga mu murongo wuko ibisubizo byose ishaka yumva ko biri buze kuva ku isoko kurutuko bashobora kuba bakora abakinnyi babo ariyo true identity ya FC Barcelona kuko FC Barcelona yakomeye iyi tuvuga FC Barcelona yakomeye arifite abakinnyi bari indwi baramazi abakinnyi bari indwi abona abakinnyi bakina byibura muri 14 ibaza babaga baharibo batakinaga icyo kintu rero mpamya kwena na raporte mu byo yavugaga kuri Deco ni ikintu Deco yicaranye na Hans Flick arakimuganiriza aramubwira wabaye muri development imyaka myinshi hano dufite abakinnyi bisanga basohotse bakajya mu yandi ma ekipe ariko mbere yuko basohoka bakagombye kubanza kugeragezwa muri ekipe ya FC Barcelona ngabure ka turebe wenda tureke kubo umutoza yazamuye kubo ku ngoma zabanje mu mikino itatu mbere yuko Dani Olmo aba registered mu mikino ibiri ya mbere n'umukino wa gatatu yabanje kuri bench twa twamaze kubona ibisubizo
bya Mediane ikipe ya FC Barcelone mu bakinyi batatu baramazi Casado uyu mupeto wavunitse Marc Bernard na Pedri kuko umutoza ashobora kuba yaza gatoza Benjamin ari ku kintu cy'ambere kiba cyihutirwa kumutoza gukora muri equipe y'injiye mari mushya nuko banza kumenya double tuzakoresha iyi formation mu bijyanye n'abakinnyi muri rusange nko ku mukino wa mbere bakina ni Valence ni Valence match yabo ya mbere bakinaga na Valence batsinze biri kimwe bayitsinda ibitego biri kuri kimwe turabyuka muri groupe harimo abakinnyi batanu bari munsi y'imyaka 20 batanu ikindi iyo urebye neza precision ye uko yagenze precision iyo yari yakoranye nabo bakinyi bakiri batoye abenshi nabo bakinyi bakiri batoye ngo akihagera kubera n'igikombe cy'uburayi cyari kirimo na Jeux Olympiques zaje muko Jeux Olympiques yari ifitemo bakinyi nka bane yarifitemo Rupe yarifitemo Firmino yarifitemo Garcia ifitemo Kubarsi Yamari ntago yari muri Jeux Olympiques oya ni bana bakuvuga murero kongereho nabandi bari baragiye muri Euro asa nkaho yizerereye yangwaza agize ikizere muri babakinyi nyine babana bakiri bato ari nayo mpamvu bagiye gutangira shampiyona basa nkari bo biteguye ugereranyije nabandi ikintu ariko anabashyenge match mbere nyibona nagize ubwoba wabonaga ko ari match kuko mu byukuri bakoreje abana bigaragara pe kuri rezilita rero tagira ngo batsinze ikipe kuri rezilita rero none wajya ko nokubona rezilita nazo zije zivuga ikindi erega banatsinze Athletic Club oya Bilbao yaranaciriritse batsinzemo Valence muri iyo mikino ine yacyo nivugiraga kuri formation na siri umutoza yamaze kutwereka ko icyo giye gukora muri FC Barcelona nibimukundira neza nuko yagize ibyago yenda ba Bernard bagahita bavunika ariko yaragiye gusubira muri system ya 4-2-3 kugira 4-2-3-1 kubera ko afite rutayizamu de profile ya nyayo na president yashimiye cyane buriya ngo Robert Lewandowski yagiye kubwira ubuyobozi bwa Barca niba kugabanya umushahara kwanjye hari icyo byafasha kugira ngo ibitabo bibe balanced bano bakinnyi babe registered mugabanye nta kibazo mfite mugabanye ariko abandi bakinnyi baboneke tubone uburyo bwo kubandikisha baze dukora akazi so nuko ngo kuri rutayezamo azi yatoje muri Bayern ku ngoma ya Hansi Flick Robert Lewandowski yanyanganyijwe Ballon d'Or bigaragara ko ariwe mukinyi wa mbere cyo gihe baravuga kubera COVID ari mu bakinnyi Hansi yakozeho comment akigera muri FC Barcelone yahise abwira abantu ko atazi Robert Lewandowski wagiye gutsinda igitego bimusabye kujya gukura umupira inyuma y'urubuga rw'amahina ariyo mpamvu yahise ahindura formation ko dufite abakinnyi bashobora kuba bageze iyo mipira muri boxi tukaba dufite umukinnyi wa boxi kubera iki turi buze kuza kwigura tumusaba gukina ibintu byinshi reka tumwongere undi mediateur agira abakinnyi byibura bane bamuserve afite hepfo Lamine Yamal rugura afite abo barafinya bakinagayo abo arimo aragara inyuma dufite Pedri kubera iki twakwirirwa dushaka kugora Robert Lewandowski n'imyaka 36 kubera iki twakwirirwa tumusaba ko ari buze kugaruka ngo kubera formation ya 4-3-3 erega formation ya 4-3-3 ishingira cyane ku bakinnyi bari inyuma ya nimero 10 nibo bundi batuma ikina abo bari ba double pivots mu mikino rero yari yabanje yakoreshagamo abana babiri bo muri academy Bernard na Casado none igihe Bernard avunitse nasinye nziza nabonye kuri match eruka iyi match bose baje bambaye imipira no umukino muri Espanye yo kumukomeza ko yavunitse no umukino muri Espanye tugaba bati na badembere bari bakoreraga reka dukore twebwe noneho dushyire formation iri buze kuza gufasha ekipe ya FC Barcelona kubona rezilita kubakinyi batoya kandi no kugitutu cya rezilita bitangira bibara birakunda ukabona ko ekipe irimo irasunika no basuye ibintu bya 4-3-3 kuri match amaze kuvunika Marc Bernard ariko nanone wibuke ko bari babonye izindi mbaraga za Dani Olmo wari umaze kwemererwa gukina kuko imikino ya mbere ibiri ya mbere ntibari bamufite ntiyari yemerewe gukina so ukaba bavuga ko ibyo bibazo bibiri kumutoza Hansi Flick wenda shobora kuba aribyo byatumaga ashobora kuba yajya muri formation ya 4-2-3 rimwe ariko ubona ko ku cyitwa defense Jules Kounde yamusubije kuri nimero 2 Baride amusubiza ibumoso ku Barisi ayobora Martinez barakina wa mugani ubivuze neza cyane eh neza cyane rwose kubavuza ko ku Barisi
urebye uko bakina ni umuntu urebye uko bakina rega ku Barcelona n'umumaru ko gusa kuri FC Barcelona Benjamin neza ari umuntu soke yataba bukubire Benjamin kuri FC Barcelona hari ikintu kimwe tutakihutira kuvuga tuvuge tuti ibisubizo byose tuvuga ibihari kubera ko muri iyi mikino ne equipe ifite nk'umukino itsinze ibitego birindwi itaratakaza inota na rimwe nini mikino ibiri ya mbere urugo byumva ya comeback kandi itarabona abakinnyi bayo bose ya icyo gusa twavuga Hasflick yaje ari igisubizo igisubizo kimeze gute kidatewe pressure n'ubukene Barcelona irimo kidatewe ubukene kidatewe igitutu n'ubukene bwa Barcelona ndetse n'uko ba Barcelona mwakushize nta kintu yatwaye ngo azafite pressure avuga ati wowe Yamal runaka kuko ikintu namukundi yaravuze ati se niba mfite Yamin Lamal akaba atari umukinyo kujya ku ntebe y'abasimbura nkaba mfite Rafinha akaba atari umukinyo kujya ku ntebe y'abasimbura kandi akaba ari umukinyo wahenze equipe eske nta bundi buryo bwiza bwa Rafinha yatanga mu musaruro kandi ari gukina na Yamal na Robert Lewandowski amuzana inyuma ya Robert Lewandowski uyu munsi amaze gutsinda kuri match rukatsinze bitatu atanga amaze kuba ari niwe mukinyi wa mbere umaze gutanga assist nyinshi muri La Liga mu mikino ine kankongereremo kandi kantu raporte mu gushimira Deco bigaragara yuko nyuma y'impinduka nyinshi zabaye muri FC Barcelona ubwo raporte yaramaze kuhagera yashyigikiwe n'ubumenyi Deco yazanye muri FC Barcelona kandi n'umwaka umwe gusa amazemo byoroshya igitutu na pressure muri recruitment rimwe na rimwe ushobora gutanga amafaranga ukayatanga kuri ku mukinnyi utari we hari kintu giye muri no Barcelona ntigeze nshaka kujya nemera rimwe na rimwe Barcelona ubukene ariko nta mercato Barcelona itagura nayo kubandikisha biragoneka yabaguze kubandikisha reka kubandikisha ni ryari se umukinnyi wabo atarakina hari umukinnyi baguze se akananirwa kuba registered nta numwe biratinda ariko ibi rero byo gutaka nabyo ba muri systeme z'abakire burya rimwe na rimwe ari umukire avuga ati reka nimbuga ko nyafite baraza ari benshi bakaba ati ntabwo ndayabona ndacyashakisha muwe muretse gato ndacyakanda avuga ati ndajya gutonda umurongo muri benshi raporte raporte uyu bukene bwa Barcelona iyo biza nko gukunda ko yumvikana na Bilbao sibyo uno mwaka byibura ku isoko Barca ari gukoresha miliyoni zitari munsi y'ijana kuko nawe ari kumugura miliyoni 50 Daniel Olmo yamuzanye kuri miliyoni zingahe 60 uburyo bwo kwishyura ko turabuze uyu ikibazo ka se ikibazo cyo kwishyura n'andi makipe yose ni kwagura n'andi makipe yose ni kwagura Atletico Club ko byari kugenda n'ubundi ariko kuvuga ngo nimwishyure Rizzi Close muze dukirana ayo masezerano yo kuzishyura mu myaka 5 oya miliyoni 10 oya se baba bawe umuswe babaguze nyine ntagari ikipe yenyine kandi niyo yabishakaga ntagari ikibazo cyo ariko ekipe yabikoze ariko tureba icyo ikipe ikoze ku isoko uriko byumva nicyo ari keneye kandi nimuza kubona ko abenshi mu badirecteur sportif bariho uyu munsi abo ba Edu abo ba Deco abo ba Edwards ba Tikis n'abana nimuza kubireba neza yewe n'ababirwa binjiye muri Man United muraza kubibabonaho ba Daniel Shaw nimuza kubireba neza dushobora kuba tugiye kwinjira mu gihe abakinnyi baza guhenda baza kuba ari abakinnyi koko babikwiriye atari babandi kipe zinyinshi ziri buze kuza guhubuka ngo zitware umukinnyi ngo kuri miliyoni 100 ino Amerika tirangiye ari umukinnyi uguzwe miliyoni 100 ntawe ejana ntawe hari umukinnyi umubonye agezweho miliyoni 100 umukinnyi uhenze si miliyoni 60 oya uhenze muri isama ni Yuriana Rivarez 91 ntago 100 zageze nawe haraho byashobokaga ko n'icyo gicire gishobora kugira ngo Atletico nayo yari imaze imyaka irenga 5-4 ideruka kugurumo kubera iki Paris Saint-Germain yageze kuri Victor tubize ko ifite amafaranga ikagera kuri Victor ikavuga iti giciro ni 60 kandi ari ubundi sanswe kubera iki United yagiye kurambagiza umudefanseri ikavuga iti twebwe ni 45 ntizirenga urebye Benjamin niba mwarakurikiye se interview ya Edu muri interview ya Edu aravuga ati okay ibyo dushaka mu mukinnyi
n'agaciro k'uwo mukinyi. Iyo tugiye kugura umukinyi ni ibintu bibiri tugomba kurebera hamwe. Sibyo? Icyo nari mbikurijeho nuko ino Barca nubwo raporo yego ubukene bwarabaye bwabayemo ako si ubukene bwa buheri heri. Buri mwaka iragura. Ese buri mwaka nigura? Mu bushobozi bwa iragura za umukinyi. Umwaka ushize yarabinjije ama free agent benshi ariko igiye kure amafaranga yabahembye. Nawe yagiye itandukana nabo abakeri gundoga no gutira niki nta amafaranga menshi aba ba cancer aba ba Joe Felix aba bandi ugiye guterateranya usanga Barcelona ifite budget ahubwo hari ikintu kinini iraport n'abafana bamukundiye muri FC Barcelona kinini gikomeye Deus yakigarutse nico ramazi ya yunganira cyashobora kuva ku isoko Erega wari umuco wabo ramazia ariko ahisigeze njyewe sinshobora kwemera ko ramazi yatunga Barcelona ngo ihangane yonyine nta bavuze yonyine yonyine no mundi ntigeze bikora nico ndibo ndavuga kuri ibyo na n'uyu mutoza basezereza Fernandez nawe yabikomojeho kandi niwe wari waravuze ati mu bijyanye n'ubushobozi bwa FC Barcelona hari icyo ramazi yadufasha ariko kitari ijana ku ijana kuko niwe wari wazamuye aba ba Fermin Lopez niwe wazamuye ba Pau Kubarsi niwe wazanye umwana po ni Portore Portore ariko baramuguze bamukuye muri Aspermas ubona ko Hans Flick nawe yarahageze asanga hari abamaze ku graduating ari bo ba Casado na ba n'uyu wavunitse ba Bernard Martini aravuga ati mu gihe nafite Frankie De Jong nafite Pedri harabo nakwifashisha ariko nanone nitwakwicara ngo twizere ko bazatwara Barcelona bayigezeho ahishaka ari nabyo twabonaga bashaka byibuze baravuga ati dufite twinjizemo Dani Olmo tukinjizamo uwo Inaki ni Neko William byibuze tukaba twashaka undi nimero gatandatu kuko banashatse uyu muhungu Arsenal yaguze Mike Merino kuko bavuga ko bana mu propose contrat bamushyira ku meza ariko asanga ibyo Arsenal ikumuha n'ibyo Barcelona ikumuha biratandukanye ubona ko byibuze hari ibyo byibanze bagombaga gukura ku isoko ahubwo icyo gushimira nuko muri ubwo bushobozi bukeye no muri abo bana barimo ba Casado na ba Mark Bernal hari ibyo uyu munsi yababyajemo bishobora guha Barcelona umusaruro mu kibuga icyo gishingira bikaba byatuma cya gitutu kijyanye na finance kijyanye na rezilita kiba kigabanyutse icyo gishingira kuki icyo gishingira ku kuba umutoza yinjiye agasanga Meyer Joel wa ekipe ku mwanya nta uhari sibyo kubura umukinyi nka Frank De Jong sibyo kuko ni umukinyi nagaruka bose nagaruka za umukinyi ubanzamo nta kundi guhimba kuzaba guhari kwatuma Hans Flick atamukinisha ari muzima ariko yaravunitse uwo ni uwa mbere sibyo nagira amahirwe akamubona azaba ari umukinyi ushobora kubanzamo uyu muhungu witwa Pablo Gavira nawe nuko sibyo nawe naye asanzwe adahari Gavira nagaruka azaba ari umukinyi nawe ushaka umwanya azaza ushaka byo kubangara sibyo kuko umwe mu bakinnyi yari muri ya group FC Barcelona ubona we anongeramo na combativity ari muri arabo yazamura yabagenzi be uyu Pedri ubushize nawe ubwe ni Pedri akwiye kuba ari umukinyi uri mu kibuga kandi mu nyungu z'abareba umupira Pedri akwiye kuba protected mukorera ikosa ari ya ruju itugenda direct kuko yavuye mu kibuga hari kina maso y'abantu abahombye umukinyi nka Pedri wongeyemo Dani Olmo bitumye Lamine umuhungu witwa Rafinha ameze nk'umuntu wagize ikikango revoye irazamuka kuva yaza bamukize mu kibuga Lamine Yamal urwego rwe buri munsi rurazamuka ufite umukinnyi utwaye umuri barutayizam ikipe yose yakifuza gutunga mu bure akora ndi ikipe ufite rutayizam nka Robert Lewandowski ubu ngubu kwisi ni bake bameze nka Robert Lewandowski kandi imufite ikipe imufite ni Barcelona nase nari muri barutayizame ekipe yose yakifuza gutunga nase nari mu ikipe ya Barcelona none se umuzamu kapiteni w'Ubudage Mark Andre Ter Stegen bubara nka kapiteni w'Ubudage jewe yakareka
niko bimeze niyo go bazagiya Joshua Kimmich ariko ni kapiteni ni Ter Stegen nta kibazo nabo wa Barca nta kibazo nwa Barca numwe ariko niyo giye gutwara izamu ry'ubudage niyo giye gutwara izamu ry'ubudage Marc-André Ter Stegen sibyo ufite umwe mu bakinyi defense mu Faransa igenderaho uri consistent Jules Kounde siko bimeze igisigaye uretse ubundi ubuhanga bw'umutoza iyo equipe ishobora kugira ikintu ikora ngiye hari ikintu kimwe erega erega Benjamin equipe zose nabwo nabwo uretse iyo Real Madrid ukajya kuri Man City iyindi twavuga ni nizo equipe mbona ku isi zimaze kubaka ibintu byazo ku buryo ufatika oya ureba umwanya ku mwanya karite ukasanga karite imwe ebyiri eshatu ni Man City na Real Madrid ariko izindi zose umwanya ku mwanya comment Real na Madrid nayo ni yuzuye no guhengeka ituzuye se ni ifite gatatu inde Real Madrid ita Ferrand ise ni mufite navunitse Ferrand ni numero gatatu mwiza na twa Champions League sha enye iyo ni equipe nziza twende bagabo ifite ni mfite Mbappe se ifite twende bagabo Mbappe ni twende bagabo Ako Lewandowski se muri Real yabanzamo muri hengetse. Inde. Lewandowski. Muri Real Madrid? Eh. Yabanzamo. Kose wakora ikipe y'isi yabura. Oya nasiri ikintu gihari hari ikintu y'isi yabura. Hari ikintu ari ikintu kuko ugiye yabura ni yakina na Haaland. Ugiye kureba group squad n'icyo umutoza yayibye. Kuko twibukeza vi. Zavu mwakushize. Zavu mwakushize baramubwiraga bati. Turebona wenda hari abakinyi ushaka kubudafite. Ariko nabo ufite taktike zawe ntago ziba. Zibona ntiziba hagiye. Uze neza iyo jambo. Ntago ziba hagiye. Ntago tuzibona muri mahanga. Ntakuva kuri squad rero sasa. Noneho wareba ukabona Hans Flick we rero no yazanye iki. Icyo nshaka kuvuga Hans Flick ngiye kubitanya nacyo. Ikintu gitazaga gatoya. Hans ari gutsinda umukino ugetwinuka nk'amateka. Yego, kubera ko asanze Barca yarimaze iminsi mu henebere bwo kumva ko niyo byaba Barca irakinye n'abakinyi ifite n'abana. Nakwiye kwikorezwa imitwaro. Na Robert Lewandowski ari kuvuga uyu munsi neza. Nawe yaje muri Barca kubera aje kwisaziramo. Ibyo byagiye kuvugwa kushize imikino. Nyama Barca zabeshya abantu zatungura abantu. Irangije Barca ifite indi stati ni Barca ikinisha abakinnyi b'abana. Ni na Barca ikinisha babakinnyi bahoze bayikunda mu ndoto zabo bagize amerwe kuyijyamo kubera ko nyine bajya mu byoroshye kubera ko Barca ntagimo kujya ku isoko igura abakinnyi bihifuza. Twabonaga icyo gihe baburaga Brozovic bakinjizamo Romeo ku rwego rwa rwira kipe sasuramo nundi yavuyemo ukabona ko icyo kintu kuri Barca byabaye urwitwazo noneho akaba n'umutoza nakwita ngo wabikabirizaga cyane bwa bukene bwabo babakinye twita ngo baracyari batoya akabikabiriza bikaba ikintu cyabamaze ku nka virusi mafana wa Barca noneho akabona ko impamvu zo gutsindwa ni nyinshi zirahari wanaje kubireho gusaba ko izo mpamvu zigwaye nawe wazuma zafe zitanzuro nyinshi cyane icyo nshaka kuvuga ni iki rero Hans Flick akubitanye n'abakinnyi bo bazi ko ari chance cyane cyane abakiri batoya bo muri Ramazi n'abandi bagiye binjiramo gakeya akubitanye nabo hari igisa nk'igihindutse kuri morale yabo bamaze kuboostinga morale yabo kuko ntumbwire ko Yemari wa Zavi na nyuma yaho gatamaze gutwara ero uzongera kwakira wa mu Yemari Yemari mu mutwe byahindutse we mu mutwe warabizi ko ni Yemari si yose ifite ikizere ni Yemari umaze guheka ikipe y'igihugu ya Espagne akesha igikombe cy'Uburayi nabo Yemari wa Barcelona mbere y'igikombe cy'Uburayi ari ubuhari yamambara bwa ko nawe nyine urwego rwe ruzamuka umunsi ku munsi kuva yaza ukareba kandi urwego rw'uyu munya Brazil naramukafatiyeho no nawe ugashaka na n'uyu mugabo naweza ndeba na Robert Lewandowski muri match enye n'uva Lewandowski muri match enye afite ibitego 4 afite assist imwe ndeba igitego Rafinha yatsinze ibitego 5 mu mikinine ndeba igitego aramutse akomeje gufashwa n'iyi n'ubu buryo turi kubona Hans ashaka kwa kina Robert yazageza ku mikino 38 reka ngo rugero rworoshye ndeba match ya mayoro ku buryo wayikina igice cy'ambere cy'umukino baratsinze igitego cy'ambere babanza gukina bwa buryo bw'imipira miremire bashakira Robert Lewandowski. Nukuvuga ngo turaho turi mu kibuga hagati ndi Pedro mu kibuga hagati ndaterera umupira cyaje Robert Lewandowski. Bagerageje uburyo bwinshi basa nka ikipe ya Mallorca ibametirije kubarusha. Babuvamo baza gukina ikipe so ya Vaticano. Baza gukina bwa buryo bwabo sanga kugahererekanya abagwa bona muri Zirita. Ariko ukabona ko uyu mutoza Hans Flick igitekerezo afite ni ukubanza kuremera bwa buryo bufatika Robert Lewandowski. Reba igitego Rafinha yatsinze kuri passe ya gicumbi ku Barca.
yatariye umupira direct ashakisha abantu bagiye kwataka Eida abera finya cyangwa Robert Lewandowski bano bari mu myanya y'imbere Rafinha niwe witabye neza cyangwa gusinda igitego ukabona ko ubwo buryo nujya kureba n'ama cross n'igitego yatsinze kikangwa kuri uyu mukino uheruka ni igitego n'ubundi yaherejwe umupira bigaragara ko barabizi ko ariyo striker turakata cross akure tapping hari ibyo ahusha nka rutahizamu akore n'ibindi atsinda ubona ko ubwo buryo bwa Hans Flick bukubimo kubanza korohereza Robert Lewandowski kumukura muri ya mikino yo kuzamukana build-up no kwigira mu ruhare wegeye nimero turagushaka hari nk'umuntu uza gutsinda ibitego bya tapping set pieces uze kwitabira imipira y'imiterekano utsinda ibyo bitego bwa buryo bukoroheye contre-attack ni tuyirema uhari tujyana yo gutsinda igitego ariko bitagusabye kuza kubakira baro mu kibuga hagati ngo uyizamukane kuze kuri baro eshanesha tuzirindwe ngo no gutsinda igitego ibyo binamo gushaka kubanza kwimwambura nureba Rafinha ukomojeho Rafinha mwibuke match ya Paris Saint-Germain bakinye zombi Rafinha ari umukinnyi ubona ko arimo aratangira gusa nkaho igiyamburi cyo cyasha nureba n'imibare yakoze mu mpera za championa niyo mibare tuvuga ngo last season nabara Rafinha hari imibare runaka yakoze yabikoze mu mpera za championa ubundi cyane twavuga ngo Barcelona mu kugenda igaruka irwandu umwanya wa kabiri aribyo ari urugamba bitangiye Rafinha ari mu bantu bareboye urwo rugamba ibihe byiza bya Rafinha bitangiye mwaka ushize y'imikino hari uburyo naga arimo gutangira kugenda sa nk'uyuburura ariko ibyo yakabikora mu ikipe yatakarijwe icyizere nta kintu irwandira nta muntu byitayo ariko uyu munsi yakomerejeho yafurumeye izafurumeze arazigarukanye n'umwaka mushyashya w'imikino arazifite wakongeraho rero ibyo bihe byiza bya Rafinha adashaka gutakaza ukongeraho urwego bigagaraye marazamuye Pedri yarasanzwe ari mwiza turabizi ko icyamwima abantu kugira ngo barebe ubuhanga bwe ni imvune Pedri nta mushidikanya ku buhanga bwe ukamwongeraho ngaho ukaba ubustinze murare ya groupe muri rusange wongeramo umukinnyi nka Dani Olmo na usanzwe azi neza icyo gukina FC Barcelona bisaba kuko n'umwana wakuriye aho ngaho ibyo ngibyo cyo cyipe cy'igihugu yavuze ati yego ikintu cyambere kibaye muri La Liga n'ukubona umukinnyi nka Dani Olmo muri La Liga yagarutse n'umuntu uza azaho hantu ikindi regarega rero wambaye ari umuhanga tamuzi yakora ari giye turebare zirita uko umukino wagenze n'uko umukino warangiye ariko twibagirwa akazi umutoza bagomba gukora ku bakinnyi presence yawe ituma umukinnyi yitwara ate ese yahindura umukinnyi undi muntu tutari tuzi umbwira gute ko Rafinha uhora ku muryango Mercato ebyiri zishize afite ibitego bine na assist zingahe ubu ni umutoza garo turebe ubu ni umutoza na assist zingahe eshanu ni assist imwe ni igitego assist ebyiri ibitego bingahe bitatu ibitego bitatu mu mikinini na assist ebyiri na assist ebyiri ibitego twarebaga Robert Lewandowski afite bingahe Lamine Yamal Yamal ntago ajya burara assist arayirarana ako na Manchester atanga assist byibura ufashe nkaho bakiriye batatu bagiye nko mu busatirize bw'ikipe ya FC Barcelona muri iyi mikinini ukareba ni ryari mweruka kubona Barcelona Yamal amaze gukora assist nyo bwaranganya imibare n'uriya muri ibitego igitego kimwe na assist nyo kona amacho burara abo bantu ko ari batafata imibare y'abo bantu ko ari batatu iratangaje muri no mikinini Benja ngiye cyo na to be honest ntabwo ikipe itungwa n'isoko gusa kimwe n'uko ikipe idatungwa na academy gusa iyo urebye icyo nanavugaga no ku munsi yabaye appointed umunsi bamushyizeho nk'umutoza Hans Flick yitwaho ati Hans Flick uko tumuzi personality ye imikorere ye uburyo abaho ni umuntu wundi bijyanye n'imibereho ya FC Barcelona kubera ko ne rega FC Barcelona nabura tuvugara amazi ya mbere yaraguraga oya nambere baraguraga abitwa bazamburota baraguzwe oya ni benshi ture baraguzwe materiali n'abana babo baraguzwe ariko erega iyo bareka so iyo Frank Rijkaard iyo balance na baherebu n'abaki bagiye bagurwa amafaranga menshi baeto sibyo materiali barahiye ni kuvuga ngo iyo balance nibyo hari igisoko riba ubugomba kujyana nibe ukiya upgradinga nyine ukisuzuma ukagenda ukongera ukivugurura ariko ekipe mu bintu bimwe ikipe ya FC Barcelona zize muri iyi myaka byibura nk'umunani ishize ni ukuburamo true identity ikipe ya FC Barcelona muri squad yawe kuko uzagura umukinnyi mwiza umwite Antoine Griezmann uzagura rwose Ousmane Dembele babe bari aho ngaho ariko nuza guha icyizere Lamine Yamal
ubushobozi bwe kuri karite bashobora kuba batandukanye bijyanye n'ahahise ha buri muntu. Ariko Lamine Yamal nuza kumuha umwanya ugasanga arimo arashyikira imibare ya Ousmane Dembele. Urasubira gutanga 120 kuri Dembele. Nibishoboka wawe usangakire kuri nyine uyu usanzwe uhubuka bya bindi by'i. Ni ukuvuga ngo ikiri bugujyane ku isoko ni ugushaka noneho udafite muri abo bakinnyi bawe bari aho ngaho. Biba yari ibishoboka ukavuga ngo mu bakinnyi banjye 30 mfite muri Academy. 11 nimba kuramo bakajya mu mwanya mu myanya yabo bazasucceedinga batwara ibikombe nta kipe yagura nta yagura kuko wabizi neza ko abakinnyi bose ufite bari buze bakajya muri iyo myanya bari buze gutwara ibikombe ariko kubona Hansi Flick kuri Barcelona iri muri ibi bihe ikeneye imbaraga za academy kurusha imbaraga zo ku isoko nje nicyo navugaga niba iribonye miliyoni 80 zo kugura abakinnyi igashaka wa mukinnyi w'ingenzi kuko abandi bafite umutozo ushobora kuba baremera byibura batandatu muri 11 igashaka wa mukinnyi ubuze gukora ikinyanyo badafite muri academy donc ama equipe yahinduye abatoza muri isama amaze kubona yabonye abatoza bajyanye n'iki bajyanye na identity ya equipe ni Barcelona na Liverpool ubu ngo baho tugeza ngaho uyu munsi ku itariki ya gatatu kitego cya karindwi kijyamo ntaseke pe setswa nande Ariko ariko yabitsinze Barcelona 8 8 10 se byagerageza wenda kubahorera Nonese ari gusetswa niki Uyu ni umumenyere 8 10 arabitsinze uri kubitsinda Valladolid warabitsinze Barcelona uri muri Bayern ubwo utarasetse icyo gihe Akuzi kicyo gihe batsinze Barcelona 7 akajya kuganira na Thomas muramubwiye atari ko Ramprasa bavuga yakoze ari bitandatu Eh aravuga ati ibi bintu turi gukina ntago bira bibiri biba byinjije urumva Awa iyo video irahari ajya kuri bench niwe yabonye avugana na Thomas muramubwira ati gute none twinjizwa bibiri bamuntu yatsinze mu 8 sha uyu mugabo FC Barcelona ifite umutoza yashakagamo nk'icumi character Benjamin kuri Barcelona ikintu wahereyeho uvuga ati Deco rapport yashimiye Deco kucyo yaduhaye Deco ni umuntu wabaye mu mupira ni wowe uvuga ngo umupira wose numwe umuntu wawukinye abazine na karakteri y'umuntu waza muri ya situation akaba yabafasha ndabyemera urumva ari nabyo rapport avuga ati twebwe ubwacu icyo Deco yaduhaye ni ikintu kiza so mbona ngiye kuri Barcelona yabonye icyuzuzo cy'ibyo yaburaga itanitaye ko yari ifite ibyo bibazo by'ubukene itaritaye ko yari ikeneye abakinnyi bazamuka muri academy nabo yari ahasanze ubwabyo byonyine Hansi Flick kuri karakteri ze kuri mentalite ye ku myumvire n'imikorere ye byagombaga gufasha Barcelona ari nabyo umunsi turimo tubona bitanga umusaruro